Yes, ndagusuhuje weho wakoze subscribe kuri Defia Empire ngo bamubwire ni huri umuntu wa danje, huri umuntu w'agaciro ku buzima bwa Defia. Rero nguhaye ikaze ku rugendo rw'uyu munsi, ngira ngo nababwiye ko ngiye kuzajya nkora ingendo amatuwa hirya no hino mu gihugu, aho nzajya njya iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru mu mujyi wa Kigali. Intego nta yindi, tugamije kumenyekanisha, gusakanisha ubuzima abantu batamenya. Either hari abana baba bafite impano ziba zigiye zitandukanye bari hirya no hino. Defia Empire ni umuryango twakoze kugira ngo abo bana badafite ikivugira tubahereze platform abanyarwanda namwe mubamenye. So guys, uru ni urugendo rwa mbere, ni umunsi wa mbere, ndagira ngo bane natwe kuva rutangiye kugeza rurangiye. Hanyuma weho utarakoze subscribe uyikore. Hano ndi ubu ndi kwerekeza Bumbogo bwa Nkuzuzu, kugira ngo turahamenya byinshi, turahakura byinshi. Wowe icyo ugomba gukora ni ukubana natwe muri uru rugendo. Hanyuma nkababwira ni amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, uburengerazuba, umujyi wa Kigali, mwese mugomba kuba muri kubarizwa ku muroboro wa Defia Empire by'umwihariko. Hano rero urugendo rwatangiye, tuzabona byinshi, tuzabona ngira ngo hari abagiye baza baturutse iryo ngiyo. Ndagira ngo tubone n'izindi foundation z'imano zigiye zitandukanye. Ndagira ngo tubone izindi talent zibereye iryo mu byaro. Ndagira ngo tubone abana bakeneye development. Tuzamenya byinshi, nzaganira n'abasaza, nzaganira n'abacecuru, nzaganira n'ababyeyi, nzaganira n'abagabo, tumenye byinshi kugira ngo twiyungure ubumenyi. Guys, wowe icyo usabwa ugomba kubana nanjye ugakora subscribe niba utarayikora. Hanyuma ibindi mwebwe muzajya mumbwira muri section comment niba hari agace mushaka ko nsura, niba hari wenda amateka runaka, niba hari ahantu hihariye ngomba kubagerera. Ndi hano ku bwanyu. Ndagira ngo uyu mwaka wa 2026 uzatubera umwaka w'umugisha, uzatubera umwaka wo gukora, uzatubera umwaka w'ibyishimo, uzatubera umwaka wo nta muntu uzicara guys. So murabizi nyine ntako haryo utakoze, niyo mpamvu navuze ni reka mve mu rugo nuri imisozi manuka iyindi. Byashoboka ko icyanjyanye main point nashobora no kuyibona, ariko nejo nagaruka, nejo nkajya n'ahandi, nejo nkajya n'ahandi. Weho komeza promoting ibikorwa byanjye, ukomeza supporting ibyo ndi gukora. Ndagira ngo tubyikorere. Kuri ubu ntago baratwumva ariko bazatwumva. Icyizere kirahari. Bana nanjye muri uru rugendo. So guys, murabizi rero ni muri rwa rugendo aho turi kugenda tumenya amateka y'agace k'ahantu. Hano ndi kumwe n'umubyeyi ukuze, ndagira ngo tuganire, ambwire ese hano hantu turi ni hehe, anambwire amateka yaho, kuko ndumva ko ashobora kuba ahafite inosiyo. Wiriwe neza. Meze ute? Amakuru ni meza. Witwa nde? Kakinana. Hano mudugudu turimo no we? Ni Munini. Umudugudu wa Munini. Wabuze impamvu bahise Munini? Impamvu bahise Munini nuko kera hari hatuye abami. Bura hano hari hatuye abami kera? Hari haruguru mu rusisiro rwa Bumbogo. Bahita Munini. Mbere yaho hitwaga gute? Jewe nahaje sanga hitwa Munini, ariko bavuga ko ari abami bahakoreraga, bahita muri Munini. Bahita muri Munini. Mu kahe karere? Mu karere ka Gasabo. Hano mu karere ka Gasabo. Ufite ni ukuvuga ngo uri umubyeyi ukuze, hari amateka menshi ubuzi ya hano hantu turi by'umwihariko muri Munini. Watuganizaho niba hari ayuze? Amakuru yaho se? Amakuru yaho nzi ni makeya. Yego. Kubera ko hari igihe amakuru yaho aba meza, mbese ni meza. Yego. Kuko nta tikuri haba, ni mu iterambere, nta kintu kindi kihaba kibi. Ntacyo nzi kihaba kibi, uko abayobozi baho bitaye ku bantu, ntawe ugira itiku, ntawe uhemukira umuntu. Yego. Keretse ibigwirira abantu nyine gutyo, keretse ubukene buba burimo, nk'abantu baba bakenye bakabura ikibafasha. Nicyo kintu mpabona, ariko ubundi ubuyobozi bwaho ni buzima. Mu bijyanye no kuvuga ngo wenda mu kwiteza imbere nk'abaturage, byo mubikoraho gutego? Kwiteza imbere, iyo ubonye kwiteza imbere, twashaka kwiteza imbere dukorera ku dusoko ku muhanda. Ariko ku muhanda baraduhagaritse, baratubujije. Barabahagaritse? Baratubuza. Batubuza gucururiza mu muhanda, batubuza kujya twigwa tubungana ibintu mu
mu baturage. none se bababujije babasaba iki? Imisoro. kandi mu by'ukuri mu byo mwacuruzaga n'imisoro babasabaga mwabonaga bidahura? Ntibyabaga bihura kubera ubukene. ubwo se nk'ubuvugizi musaba ni ubuhe kugira ngo isoko ryanyu niba bararifunze wenda ababishinzwe babyumva barifungure? Ubuvugizi ni uko batuvugira bakareka bagashyira nko ku gasantere nka kariya, bakahashyira agasoko gakwiye abaturage kugira ngo niba ari umukene wari urimo wari utunzwe n'izo bakazicuruza ajya agenda azihatereke, yeye kujya yenda yirirwa abunga gutya mu muhanda, ariko bagira agasoko bashyiramo hamwe uruhande rumwe. Yego. Mu by'ukuri se wewe urebye ubona wenda kuvuga ngo bari kubasaba umusoro ubona bitari bikwiye? Umusoro se umusoro waba bazenguruka gutya bagendana agataro nkatwe nanjye nishyizemo nta kintu wakuragamo kubera ubukene. Wabitambagiranaga nk'uko cyangwa ukabishyira aho ku muhanda ari ukugira ngo ubone ubugari bw'umwana, yego, ari ukugira ngo ubone agasabune. None rero ubukene buraza gutera abantu benshi mbese, kandi no muri iki gihe ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Wenda reka twizere ko ababishinzwe bari buze kubireba bakabyita, wenda bakaba hano turi Bumbogo, bakaba wenda bazaza bakabakorera ubuvugizi cyangwa se wenda bakareba ikindi kintu gikwiye bakaba bagikora, cyangwa se bakitaho kujya batuguriza kuri sako tukagira icyo twigezaho. Ufite agatabo ka sako? Urakagira? Ndakagira. Ubuse ujya wizigamira? Najyaga mbikora nyine nk'utwo ndutoye, ariko jye nkunda kugahemberwaho VIP niyo nakoraga. Ukora muri VIP? Sibyo ko ubu bayihagaritse, iyo nakoragamo utwo dufaranga nkaduhembwa kuri sako nkabona igitunga abana. Aho bahagarikiye rero nta kintu cy'ubwizigame dufitemo, ni ugutungwa no kwirirwa umuntu agira. Ubuse uri kubaho uri kurya ute? Urumva ntabwo ufite wenda ahantu uri kuzunguza izo voka cyane, kandi ndacumbitse nta nzu ngira, dore uko ngana uku. Urakodesha? Cyane. Ndakodesha. Ufite abana bari ku ishuri se? Abana banjye umutoya mfite n'uyu n'umukurikira n'uriya mukobwa. Ubwo rero nibo bagira, nta kintu bafite, na imfubyi zitagira base. Nanjye dore uko ngana uku, iyo nashonje njya gusaba. Ntabwo byoroshye no kwihangana. Reka twizere ko wenda hari abari buze kubibona, hari ikintu wenda bashobora kuzabafasha. Yego, bakagira uko batugenza. Nkanjye ntagira inzu, maze nk'imyaka nka 20 ntagira inzu, hari ukubura homba, leta imfashije yo yamahomba. Ubwo se ahantu uba urahishyura? Ndahishyura. Gusa amafaranga yakoreye wishyura? Ni nk'inshuti yama, ubona baba bansohoye. Yego. Umuntu akaza nk'uku yasanga ameze uko nabi akakugirira impuhwe. Kangirira impuhwe. N'ubu ndi mu bibazo byayo, ndimo y'amezi 3. Ejo bari baje no kunyishyuza. Ubwo se wishyura ngahe? Nishyura 5. Reka twizere ko rero hari ibintu bimwe na bimwe biraza gukemuka, kandi ngushimire ku mwanya wawe kuba wemeye kuganira nanjye, ni ibintu by'agaciro cyane. Ni ukuri. Yego, nishimye cyane kuba twaganiriye. Ahubwo mujye mutubwira Paul Kagame atugirire neza. Yego, yego. Tureba nkatwe tw'abapfakazi. Yego. Iyo hari igihe tuba turi mu gihirahiro, nk'ubuyobozi bwo hasi ukabona ntibukwitayeho. Yego. Ukabura epfo ukabura ruguru. Nta kibazo, kandi nyine wakoze. Reka ngushimire, twizere ko bizatanga umusaruro. Sawa, wakoze. Yego. Ladies and gentlemen, reka ngushimire weho twabanye kuvura urugendo rutangiye kugeza aho nduganiye ku musozo. Guys, nababwiye ntabwo biba byoroshye, ngira ngo murabizi, kubera ko abantu babibereye mu mirimo yabo ya buri munsi, aho bisaba ko ubona uko approachinga cyangwa se ukamwaprochinga bigakunda. Ntabwo biba byoroshye guys, abatabizi ubwo mujye mubimenya, ariko nababwiye ni igihe cyo gukora, ni igihe cyo kugira ngo ntago ucika intege guhari. Weho ikintu ugomba gukora ni ukubana natwe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ushobora kutabona main point nk'uko nabivuze, ariko nesho ukagaruka, nesho ukajya ahandi, ukajya ahandi. Intego yacu tugomba kuyigeraho nk'umuryango wa The Fair Empire. Ndagushimiye rero weho wemeye kuba umunyamuryango wacu, ugakora subscribe. Mvuge ni nawe utarayikora, ni igihe cyo kugira ngo uyikore, kubera ko ibikorwa bihari tugiye gukora ni ibikorwa bigari, kandi ni ibikorwa bya danje. Maybe navuze ni runo urugendo rwa mbere, ariko tuzagira ingendo nyinshi, tuzajya mu ntara
iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, tuzakora mu mujyi wa Kigali, tuzavugana n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ni ukuvuga ngo intego yacu twebwe ni ukugira ngo tumenyekanishe ubuzima bw'abantu bari iby'iyo, tuvuga ngo basa nkaho bari hidden ariko bakeneye ukuboko, cause hari private person, hari private life person, aho ubuzima bw'umuntu bwite bwe nubwe nyine ubuzima bwawe nubwawe, it's okay, ariko ibyo ushaka ko biba public, abantu bashaka ko ibintu byabo biba public barabuze platform, that's why the fear is available. Nuko niyo mpamvu duhari, niyo mpamvu twakoze iyi foundation by'umwihariko main target no kuganira n'abajene, no kuganira n'urubyiruko by'umwihariko cyane, twumva mindset zabo, twumva vision zabo, twumva main purpose, twumva ibyo bagamije gukora. Reka ngushimire rero weho wafashe umwanya wawe ukareba iki kiganiro. Ni hano nahiye kubera ko ngiye no mu zindi gahunda, ariko nejo nzajya handi, nejo bundi nzajya handi. Wowe ikintu ngusaba muri comment udropinga agace wumva ushaka ko tuzakoreramo, aida utitaye ahantu hose waba uri, akarere kose waba urimo, ngendaza nta kibazo nkaha gusanga tugakora, cyangwa se waba ushaka kunsanga ahantu wenda nkorera Dochiveri hano Kinyinya, nabwo nkohereza address ukaba waza nta kibazo, tukabikora. Gahunda ni ukubyikorera, weho nutinye. Ikindi nkubwira, ndakubwira ni ubu ngubu birasa nkaho bidafite formule, birasa nkaho bigoye kubera ko biracyagoranye nyine, ariko tugomba kubyikorera. Kandi ikindi nuko nakubwira ko bizagera kure. Rero ngende Defia Imperial Empire, wanyita umwana w'ibwami, wanyita wahanuwe na Yohana ari mu kirwe Patimo, wanyita Musenyeri, umva izina ryose ushaka harimo amagara. Rero reka nizere ko ibihe byawe biri kugenda neza, kandi ngomeze nkubwire ni courage. 2026 ntabwo ari umwaka wo kwicara. Uyu munsi ni itariki 6, bivuze ngo mu minsi 6 hari ikintu wakabaye umaze kugeraho. Ni umunsi wa 6 uno mwaka. So reka twere gukomeza kuvuga ngo ni umwaka ngo tuzakora, ngo ni umwaka ngo wadanje ngo uzatubera mwiza, ahubwo natwe ubwacu tubiharanire. So wakoze cyane.